ndabashoje kandi mbifurije ibihe byiza mwese mwahisemo kurikira gahunda za TVO nizera ko muri amahoro. Tugeze rero muri wa mwanya w'ikiganiro ubuzima n'imirire aho tuganira byinshi bijyanye n'ubuzima tukigira hamwe icyo twakora kugira ngo dusigasire ubuzima bwacu bukomeze kuba ari ubuzima bwiza, ubuzima buzira indwara, natwe ubwacu tubigiramo uruhare rukomeye cyane. Twita ku mirire yacu, dukora bya bindi byose abaganga ndetse n'inzobere mu bijyanye n'ubuzima batugiraho inama, gukora imyitozo ngororamubiri, kunywa amazi ahagije n'ibindi. Rero uyu munsi nawo n'undi munsi mwiza Imana iduhaye kugira ngo twongere tuganire ku buzima, kugira ngo twongere twige ibindi bishya mu buzima. Uyu munsi rero ntabwo dutandukira, ntabwo tujya kure y'ibyo twaganiragaho. Muri ibi bihe turimo turibanda ku badamu cyane cyangwa se igitsina gore muri rusange. Tugiye kuganira ku kwezi k'umugore. Ni ikintu abantu basobanura mu buryo butandukanye, aho ushobora kumva umugore cyangwa umukobwa bigusobanurira uko abyumva, ariko uyu munsi twifuje kubishyiraho umucyo kugira ngo dusobanukirwe ukwezi k'umugore ni iki, kuki ari ngombwa se ko igitsina gore gisobanukirwa uko kwezi. Ese umuntu abara uko kwezi k'umugore ate, bigenda bite? Ibyo nibyo tugiye kuganiraho, n'ibindi bigendanye nicyo gice turi buvugeho nyine cy'ukwezi k'umugore, n'ibindi bibazo wibaza uraza kubisobanukirwa. Rero bahaye ikaze, ndi Rose Umutoni, ariko ntago ndi njyenyine muri kino kiganiro kuko turi kumwe n'umubyaza Ruth Tuyisenge, niwe tugiye kubana, niwe mutumirwa wacu uyu munsi, akaba kandi yaranashinze umuryango yise Karame Mubyeyi, aho bita ku babyeyi. Ntago ari ababyeyi gusa, naza kubitubwiraho gatoya, ariko afite uwo muryango ufite izina ryiza cyane ngo Karame Mubyeyi. Ni ukuvuga ngo bahora biteguye kumva umubyeyi. Araza kubidusobanura, rero niwe turi bubane muri kino kiganiro. Bahaye ikaze, mu kanya gato turagaruka tumwakira adusobanurira byinshi ku bijyanye n'ukwezi k'umugore. Nari maze kubibabwira, tugiye kuganira ku kwezi k'umugore. Ushobora kuba warabiganiyeho n'umuntu mwigana, mukorane se ntimubyumvikaneho. Umwe akakubwira ati ngewe mbyumva gutya, ngewe iminsi yanjye niyi, ngewe bigenda gutya. Ayo matsiko yose mufite cyangwa se uko kuntu tubyumva mu buryo butandukanye, reka byose tubizane hano imbere y'iyi televiziyo mukurikiye, maze twumve icyo Tuyisenge Ruth umubyaza atubwira ku bijyanye n'ukwezi k'umugore. Byose turaza gushira amatsiko ndetse dusobanukirwe byinshi kuri uku kwezi k'umugore. Ruth, muraho neza? Muraho neza. Yego. Tugwaye ikaze mu kiganiro, kandi mu by'ukuri tunagushimira kwitabira ubutumire bwacu. Murakoze cyane. Yego. Muri Karame Mubyeyi mumeze mute? Karame Mubyeyi turaho, turashima Imana. Ibikorwa byacu biragenda neza muri community. Urebye ni amahoro. Nagerageje gusobanura Karame Mubyeyi ho gatoya, nagerageje kuvuga Ruth ni muntu ki, ariko byaba byiza nawe ugize ibyo wongeraho kugira ngo abadukurikiye basobanukirwe neza Ruth ni muntu ki, ndetse na Karame Mubyeyi, tubone kwinjira mu kiganiro cyacu. Urakoze cyane. Reka nihereho. Nitwa Tuyisenge Ruth, koko ndi umubyaza wabyize kinyamwuga, ariko kandi ubifitemo impano n'umuhamagaro, kubera ko numva kuba umubyaza ari nabyita nk'inshingano cyangwa se responsabilité, cyangwa se ibintu numva nkwiye kuba nkora, kuko iyo ntabikoze mba numva meze nk'umuntu watakaje inshingano ze. Ntabwo rero ari inshingano wenda nahawe nuko nabyize gusa, ahubwo ni inshingano numva mfite ku babyeyi n'abana, ni inshingano mfite ku gihugu ndetse n'abagore muri rusange, cyangwa se ku isi yose aho nagira umumaro. Nk'umubyaza rero nashinze uwo muryango witwa Karame Mubyeyi, umuryango ushinzwe gutanga amakuru yizewe ku buzima bw'imyororokere, dushingiye rero ku bushakashatsi buba bwarashyizwe ahabona n'abahanga ndetse n'inzobere zitandukanye ku byerekeranye n'iyororoka rya muntu, ndetse n'uburyo ubuzima bw'imyororokere bwaba ubw'abagore n'abagabo bukora kugira ngo dushobore kubona abana. Iyo tuvuze Karame Mubyeyi harimo umugabo, harimo umugore, harimo n'umwana. Ubwo ni umuryango, kuko umubyeyi ni umugabo cyangwa umugore. Ikindi ni uko muri Karame Mubyeyi
dushishikariza cyangwa se natwe dushishikarijwe no kwempoweringa cyangwa guha ubushobozi abagore n'abakobwa mu rwego rwo kugira ngo ubuzima bwabo bw'imyororokere buhinduke ubuzima bwe guhinduka igikoresho. Ahangaha ubwo ndi kuvuga ko abadamu benshi n'abakobwa benshi bisanga bakoresha ubuzima bwabo bw'imyororokere nk'igikoresho gituma babaho, ariko ntabwo ariko Imana yabiremye, ahubwo ni orugane cyangwa se ni rumwe mu rugingo abantu bafite. Nk'uko ntashobora guca akaboko kanjye ngo nkagurishe, niko mba ntakwiye no kugurisha ubuzima bwanjye bw'imyororokere. Ubwo rero ibyo byose tubitangaho amakuru yizewe kugira ngo abantu bumva agaciro k'ubuzima bw'imyororokere nk'ubuzima butuma babaho, be kubwumva nk'igikoresho gituma bashobora kubona ibindi bintu. Ikindi muri Karame Mubyeyi ni uko twita cyane ku myororokere y'abantu, gutwita, kubyara, konsa. Rero dutangirana n'abakobwa bakiri batoya tubigisha nyine ubuzima bw'imyororokere, cyane cyane twibanda ku kwezi kwabo, kuko iyo uvuze ukwezi k'umukobwa cyangwa k'umugore uba uvuze burya kororoka. Nicyo kintu ubundi umuntu akwiye kuba yumva mu gihe cyose tuvuze ukwezi k'umukobwa, kuko iyo umukobwa atajya mu mihango niko kwezi k'umukobwa, iyo umukobwa atajya mu mihango kororoka biba bidashoboka. Niyo mpamvu rero bifitanye isano ya bugufi cyane. Ubwo rero ku bana b'abakobwa muri Karame Mubyeyi duhera ku bana bari mu mashuri, tugahera ku rubyiruko ruri hanze y'amashuri, tukabigisha uko imibiri yabo ikora, uko imibiri yabo iteye, kugira ngo bisobanukirwe noneho bazashake kubyara babihisemo bitabatunguye. Aho tukinjira mu cyiciro cyo kurwanya cyangwa se gukumira inda zitateganijwe. Akenshi twisanga mu gihugu cyacu imibare y'abakobwa batwita gutyo igenda izamuka. Ibyo byose rero tubireho muri Karame Mubyeyi kugira ngo dusigasire wa mwana uzavuka, ariko kandi tunabwira abantu ko bishoboka kudatwita bitaye ku kwezi kwabo mu gihe babashoboye kukubara neza no kumenya iby'imihango. Ubwo rero muri Karame Mubyeyi turi muri ibyo byose biza bigakubira hamwe icyitwa umuryango utekanye kandi ufite iterambere ry'ahazaza, kuko byose niho bibera. Ariko ikindi tunibandaho cyane ni ukwigisha abagabo n'abahungu, kubera ko hatabayeho umugabo n'umuhungu ntabwo habaho gutwita. Urumva rero reproduction uburyo twe tuyitwara muri ubwo buryo bwombi. Uyu mugabo we arashaka gutera inda, niba adashaka gutera inda se araza kubigenza gute mu gihe agiye gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye? Kuko nibo bakeneye cyane n'amakuru kurenza abakobwa, kuko abakobwa bahora babyumva, ariko usanga abagabo shwi nta makuru baba bifite. Ibyo byose rero turabikora kugira ngo dutange holistically cyangwa se mu buryo bwuzuye amakuru ku buzima bw'imyororokere. Noneho b'abakobwa bacu n'abadamu bacu single mothers tubabwire ngo mwarabyaye yego, ariko nimushaka kongera kubyara muzabe mufite iyo plan, muzabe mufite ubwo bushobozi, muzabe muzi ibigiye kuba mushingiye mu kubara ukwezi kwanyu. Urakoze cyane Rusi, urakoze. Ngira ngo abifuza amakuru arenze kuri ayo kuri Karame Mubyeyi mu basure ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube n'ahandi. Reka twinjire mu kiganiro cyacu nyirizina kijyanye n'ukwezi k'umugore. Igihe watubwiraga kuri Karame Mubyeyi usa naho wasubije ikibazo cyanjye cya mbere, cyabazaga ngo kuki umugore umukobwa akwiye gusobanukirwa ukwezi kwe. Bimfitiye umumaro ki ngiye kwicara nkakurikira kino kiganiro cyangwa n'izindi nyigisho zinyigisha ku kwezi k'umugore? Kubera iki dukwiye kubimenya? Wagiye ubisubiza uvuga uti hari igihe umuntu aba atiteguye gukurikiza. Wenda dufata urugero ku babyeyi, umunsi arabyaye ariko nyuma y'amezi 3 ati uratwite, kandi mu by'ukuri atari ko yabyumvaga, ashaka kubanza konsa ya minsi igihumbi umwana akayimara n'ibindi. Sinzi niba hari ikiburaho nk'impamvu idutera gusobanukirwa ukwezi k'umugore ubwo n'umukobwa icyarimwe. Impamvu ni iyi yatuma umuntu avuga ngo ariko ibi bintu nkwiye kubimenya. Niba hari utarengejeho kuri bya bindi uyongereho, none twinjira mu kwezi k'umugore nyirizina. Urakoze cyane. Reka mvuge kuri icyo kibazo nyirizina, kuki nkwiye kumenya ukwezi kwanjye? Ubwo ni nko kumbaza ngo kuki nkwiye kumenya Rusi? Ni kuki nkwiye kwimenya? Yes. Ni ukuvuga ngo ukwezi k'umukobwa cyangwa k'umugore ni ya reproductive system turi kuvuga. None se kuki menya umusatsi wanjye nkajya muri salo nkamenya ko bitameze neza, nkakoresha inzara, nkamenya amavuta mbereye, nkamenya umwenda mwiza nakwambara. Ubwo ndagira ngo abantu basobanukirwe yuko iyo tuvuze ukwezi k'umukobwa ni njyewe. Ni ukwimenya. Kuko mu gihe cyose ntazi
ukwezi kwanjye ni ukuvuga ngo ngewe siniyizi nk'umugore, ngewe siniyizi nk'umukobwa. Mpite rero nsubiza nyine abadukurikiye, niba uri umukobwa cyangwa uri umudamu, niba uri umubyeyi ufite abana b'abakobwa, cya kiganiro mwicara mukaganira ukababwira bya bindi by'umuryango aho bavuka, igisekuru n'iki n'iki n'iki, ukwiye gufata umwanya ukanabwira abana b'abakobwa nyine ko ari abakobwa. Ibyo rero bishingira kuri menstrual cycle cyangwa se kuri kwa kwezi k'umwana w'umukobwa. Umukobwa wese rero n'umubyeyi wese akwiye kumenya ukwezi kwe nk'ubuzima bwe, cyane ko noneho ubu n'ubuzima bw'umwihariko buduhesha kuzana abandi bantu ku isi. Bisobanuye iki? Bisobanuye yuko amakuru menshi yagiye ahindurwa ibanga, reka mbivuge mu kinyafurika cyangwa hano iwacu mu Rwanda, amakuru menshi y'ubuzima bw'imyororokere yagiye ahinduka ibanga, twisanga ibi bintu tutabizi kubera umuco, ubwo ni culture, norms cyangwa se ibyo abantu bizera, ibyo biringira, principles abantu bagenderaho. Abana b'abakobwa rero bagiye bafatwa nk'abantu badakwiye kuvugwaho imyororokere yabo. Ndibuka iwacu kera babyitaga ibishitani, abo turi mu myaka imwe cyangwa se n'abatoya kuri njyewe, icyo kintu bashobora kuba bakizi. Noneho wasangaga mu gihe umwana avutse ashaka kwimenya, bamubuza kwimenya kuko mu muco nyine umukobwa ntakwiye kwimenya. Ibyo bintu byahindutse ibanga, iby'ubuzima bw'imyororokere bihinduka ibanga cyane, usanga rero ntago tubizi. Rero impamvu mvuga ngo kumenya ubuzima bw'imyororokere ni ukumenya njyewe, nuko njyewe identite yanjye ishingiye kuri reproduction yanjye, ishingiye ku buzima bwanjye bw'imyororokere. Ikintandukanya n'umugabo nuko nyine ndi umugore, kandi igituma umenya ko ndi umugore ni ubuzima bwanjye bw'imyororokere. Ubuzima bwanjye bw'imyororokere ni ukwezi kwanjye, kubera ko buri munsi hari ibintu by'impinduka bibaho ku buzima bw'imyororokere bitewe n'imyaka, bitewe n'aho abantu bari, bitewe n'ikirere, bitewe n'ibyo turya. Ibyo byose bigize ubuzima bwacu bw'imyororokere. Ariko ugasanga noneho hari ikintu duhuriraho, icyita rusange duhuriraho ni imihango ya buri kwezi. Ya mihango ya buri kwezi iza niyo itumenyesha ko umukobwa ari muzima, niyo itumenyesha ko ubuzima bw'imyororokere bw'umugore ari buzima. Ubwo rero impamvu uvuga ngo kumenya ukwezi k'umugore ni ukumenya ubuzima, no kumenya njyewe, nuko ariho hantu dushingira tumenya ko umukobwa wacu ari muzima cyangwa umudamu wacu ari muzima, bitewe n'uko ubuzima bwe bw'imyororokere bukora neza. Ariko ikimenyetso dufite inyuma kibitubwira ni ya mihango iza buri kwezi. Ubwo rero ibyo nashakaga kubyongeraho nsobanura iki ngiki kugira ngo abantu bumve impamvu ibi biganiro biri gukorwa. Biri gukorwa kubera ko hari amakuru yahishwe ataramenyekanye ku buzima bw'imyororokere bitewe n'aho twavukiye n'umuco n'uturere. Ibyo byose rero bituma duhinduka abantu batiyizi kubera ko twabuze amakuru. Rero mboneyeho gushimira TVO imikorere yanyu ko mutuma ibi bihishuka, abantu nyine bakamenya ubuzima bw'imyororokere ni iki, kubera icyo umukobwa n'umugore akwiye kubimenya. Kubimenya rero ni ukumenya ko ariho bashingiye babaho, ariho bashingiye bororoka, ariho bashingiye bitwa abagore n'abakobwa. Urakoze cyane kubidusobanurira mu buryo bwiza rwose. Kumenya ukwezi k'umukobwa cyangwa ukwezi k'umugore ni ukwimenya wowe ubwawe nk'umukobwa, nk'umugore. Niba uzi amazina yawe ni nako Rusi abisobanuye, ni nako ugomba kumenya ukwezi kwanjye guteye gute, ubuzima bwanjye bw'imyororokere buteye bute. Nitwibagirwa icyo gice nawe ubwawe uraba wibagiwe, niko abidusobanuriye. Urakoze cyane. Reka rero tujye kuri cya kindi noneho twinjire nyirizina, wabona ari nk'umuntu uri kuvuga ngo ariko se nimubivugeho nyine byumve. Twinjiye muri kwa kwezi k'umugore, ukwezi k'umukobwa. Ni ukwezi kubarwa gute, gutangira ryari, ukwezi k'umugore ni iki? Yego. Ya urakoze cyane. Ukwezi k'umugore twari twamaze kuvuga ko ni imihango tubona buri kwezi, niyo mpamvu kwitwa ukwezi. Ukwezi k'umugore ni iriya mihango iza buri kwezi. Iyo imihango rero nk'umukobwa udukurikiye cyangwa umudamu barabyumva. Abagabo ariko n'abahungu nabo barabizi, barabyumva kuko bajya bamamagara akambwira ati se umukobwa uvuye mu mihango yatwita, nkahita numva ko hari uko yigenje. Urumva barabizi. Iyo akubajije gutyo utumva ko icyitwa imihango abagabo n'abahungu bakizi. Noneho rero iki cyitwa rero ukwezi k'umukobwa, ubundi mu gifaransa bavuga ngo ni cycle menstruel, mu cyongereza bakabyita period. Ni ukuvuga ngo ni ikintu gihora kigaruka, ikintu gihora kigaruka. Bitangira ryari? Ubundi byagorana kuvuga ngo bitangira igihe iki n'iki,
kubera ko habaho guhindagurika kwabyo bitewe n'abantu, uduce, imibereho, byose bigira uruhare mu gutuma ukwezi k'umukobwa kugira igihe gutangirira. Ariko reka tuvuge icyo ubushakashatsi bwagaragaje, ni uko abana bari hagati y'imyaka 9 na 18 abo bakabaye barabonye imihango yabo ya mbere. Ubundi mbere byari hagati ya 12, ariko kubera ko muri iyi minsi hari ukuntu abantu barya ibintu bituma imibiri y'abana ivumbuka vuba, noneho uyu munsi turi kubona rero n'abana b'abakobwa b'imyaka 9 bisanga bagiye mu mihango. Ubundi imihango rero y'umukobwa itangira ku munsi wa mbere yabonyeho amaraso. Ngiye kubivuga gutya, ngiye umukobwa wanjye iyo aje akambwira ati mama mu nda harandya, ko numva mbabara umugongo, icyo gihe ntangira gutekereza ko ari hafi kujya mu mihango. Ahangahe naho tubwirira ababyeyi kugaruka ku nshingano yo kumva abana no kubatega amatwi no kubabaza uko biyumva, kumenya amakuru y'umwana wawe ari muri primaire wenda mu wa 5, mu wa 6, ari muri segonderi ya mbere. Ntabwo umubyeyi akwiye gutegereza ko umwana azaza kumubwira ngo mu gitsina hari kuvamo amaraso, oya, ahubwo umubyeyi akwiye kuba yarateguye umwana akamubwira ko ibyo bintu bizaba. Kuko njyewe igihe naboneye imihango nkanjye nitanzeho urugero, nabonye mfite imyaka 14, ndabyibuka nari ndi mu ishuri. Noneho njya nkunda kubivuga iyo nigisha urubyiruko cyane cyane abanyeshuri, njyewe nari ndi mu ishuri nigaga mu wa 5 primaire. Noneho mpagurutse, umukobwa wari unyicaye inyuma arankurura aranyicaza, noneho ndahindukira nterese kubera icyo aticara yewe. Urumva rero ndi kubivuga nk'urugero rw'imyaka yanjye n'uburyo byari biri aho ngaho. Mu by'ukuri nta muntu wari warigeze ambwira iby'imihango. No mu ishuri mwari mutarabyiga? Twari twarabyize, kwa kundi babikwigisha nk'isomo ukabyiga wumva ari nk'ikintu kizaba ku bandi. Binateye isoni mudashaka kubaza tutabyumva, uretse babigisha reba ku ruhande. N'abarimu b'icyo gihe batabivuga, babicaga hejuru ugasanga ntuzi ibyo ari byo. Noneho icyo gihe rero umukobwa ahita ambwira ngo wiyanduje, niko twabyitaga twebwe. Nyira aravuga ngo yiyanduje, aratambwira ngo wiyanduje. Ambwiye ko niyanduje ndicara, ndavuga none se intebe nicayeho iranduye? Ati wiyanduje yewe. Icyo yakoze nawe niyansobanuriye, yahise anyambika umupira. Anyambitse umupira amfata akaboko turasohoka. We yarandutaga, yari mukuru, yarabizi. Tugeze hanze arambwira ati ntubona se ko wagiye mu mihango? Imihango? Nubwo nabaye iki njya kwiraho koko nsanga ijipo ikanzu nari nambaye yajeho amaraso. Ahita antwara rero ku rugo twari duturanye ni hafi y'ishuri, ariko umwana wo muri urwo rugo umukobwa nawe twariganaga. Ahita amuhamagara tujyana iwabo, bampa amazi ndakaraba. Nta taxi, mbona imihango bwa mbere nta taxi zabagaho. Nuko ikintu cyabayeho ndabyibuka. Ikintu cyabayeho, uwo mwana w'umukobwa wo muri urwo rugo yanzaniye igitambaro, igipande cy'igitenge. Noneho nibyo nawe yakoreshaga, anzaniye igipande cy'igitenge arambwira ati ambara. Numva biranangoye kumva, ndavuga ndabyambara gute. Noneho abo bana b'abakobwa rero twiganaga nibo bansobanuriye, barambwira ati kandi kuva ubibonye buri kwezi bizajya biza, utaha uvugane na mama wawe bajye bagutegurira ibikoresho by'isuku kugira ngo ujye uza ku ishuri wabyiteguye. Urumva aho ngaho nta makuru ahagije nahakuye, ariko koko ndataha wa mupira nyine uko bawunyenyeje narawutahanye, narawugumanye kuko urumva ikanzu yari yanduye kandi sinari wikuremo. Noneho ngeze mu rugo rero nibwo nabwiye mama ngo nagiye mu mihango. Ubwo mama yaratarabikuganiriza? Yaratarabinganiriza. Ariko uratinyuka uramubwira uti mama ni kuko abanyeshuri bari bambwiye nkeneye bya bitambaro by'isuku, kandi sinari kubibona ntabibwiye mama. Barambwira tuganirize mama wawe umubwire ko buri kwezi azajya gutegura ibitambaro by'isuku. Urumva rero ndashaka kuvuga cya kintu cyitwa ukwezi k'umukobwa cyangwa ukwezi k'umugore. Ubwo niba abadukurikiye babyumvishije, buri kwezi uzajya ubona iyi mihango bajye bagutegurira ibikoresho by'isuku. Bo nibwo nyine urumva ni mama nagombaga kubibwira. Mbibwiye mama arambwira ati ati wagiye mu mihango atoke, ati ubwo wakuze. Nta bindi yongeyeho, wakuze. Ati ubwo wakuze. Noneho aricyo gihe yaragiye nyine ashaka
nawe yanshakiye igitenge nibyo byakoreshwaga, noneho aragikatakata. Ubwo hari icyo yari yarakatiye mukuru wanjye, kuko nafite mukuru wanjye, noneho icyo ngicyo cyasigaye nanjye arakinkatira nanjye. Nyine ababyeyi ba kera bafite ukuntu babikoraga nka kotegisi. Nuko ubwo akambwira ati rero ibi ngibi uzajya ubyifurira, umenye ko wabyanitse neza, ubitunganye, n'uzajya wumva utangiye kubabara mu nda. Ntibatubwiraga ibyo kubara iyo minsi 28 ntayo bari bazi, baguhaga ibimenyetso uziyumvaho ukamenya kuri hafi. Akakubwira ati noneho utu dutambaro utubitse gutya uzajya udutwara mu gakapu kawe karimo amakaye, kugira ngo udatungurwa nugera ku ishuri umenye uko bigenza. Ubwo urumva ni za kotegisi z'uyu munsi dupfunyikira abana bagiye kwiga. Noneho rero ntangira kumenya ko buri kwezi nzajya mbona ya mihango. Nguko uko ngewe namenye ukwezi k'umukobwa, ariko ntumbaze kubara, ntumbaze ngo ni ibiki. Nge namenye ko buri kwezi nzajya mbona amaraso, sinzi itariki azazira, sinzi uko bizagenda, ariko nyine namenye ko buri kwezi nzajya mbona amaraso. Tunagufite kugira ngo byibura abadukurikiye bo batagenda nabo badafite amakuru nk'uko byari bikumereye, bo bamenye babibara gute, bitegure. Hari ukuntu umuntu amenya byibura range y'amatariki, ukavuga uti ngereranyije niba ari ukwezi kudahinduka, nabyo muraza kudusobanura no guhinduka. Ibyo byose kugira ngo bifashe abantu bitegure yasuku n'ibindi. Yego, urakoze cyane. Ku kwezi k'umukobwa rero, ubwo reka nkomeze nitange urugero kugira ngo abadukurikiye baze kubyumva neza ibyo ari byo, buri wese abishyire kuri we, noneho bizanamufashe niba afite abakobwa yahugura, niba afite abana be b'abakobwa uburyo yabafasha, cyangwa se abakobwa badukurikiye n'abazumva iki kiganiro nabo bazamenye uko bizagenda. Cyane ko dufite n'abana badafite ababyeyi bimenya, baba bakeneye nyine guhura natwe cyangwa se kumva amakuru nk'aya kugira ngo bazamenye uko babyifata. Hari n'abakobwa bafite ba nyina batahinduka abajyanama babo, community kuganira, badafitanye ibiganiro hagati community irahari. Oya, akaba we nk'umwana azi ko mama wari mubi ku buryo atamugisha inama, niwe ubuze uburyo mama wari mubi. Ariko turabafite kuko muri mu bafatanyabikorwa dukorana nabo, abo bana tugenda tubumva, tubakira, akavuga ati ngewe mama ntacyo navugana nawe. Abo bakobwa rero nabo badafite mama asanga ngo amubwire cyangwa se yisanzuyeho, twe tubaha karibu muri Karame Mubyeyi. Niyo mpamvu nomero yanjye biri ahantu hose, iyo umukobwa amamagaye ndamwumva nkamwitaba kandi nkasubiza. Urumva rero ngewe maze kubona imihango ku munsi wanjye, uwo munsi iyo tariki nayiboneyeho ndi mu ishuri, niyo tariki yanjye ya mbere y'ukwezi. Ubwo tugiye kubara, yego, tuvuge ngiye gufata urugero, ntabwo nibuka itariki rwose byaziyeho, ariko reka mvuge ko wenda icyo gihe hari tariki 10 z'ukwezi kwa karindwi. Ku itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi mbona amaraso, imihango ya mbere iraje. Ubwo iyo tariki 10 z'ukwezi kwa karindwi ni umunsi wanjye wa mbere w'ukwezi kuzakurikiraho mu kwa 8. Ubundi ibi bintu tubyigisha twandika kugira ngo abantu babyumve. Aha ngaha impamvu tuvuga kubyandika ni iki? Abantu benshi cyane baribeshya. Bibeshyera hehe? Afata amatariki ya kalendari akayitiranya n'amatariki y'ukwezi kwe. Ntabwo bihura, kuko kalendari itangirana n'itariki ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Noneho ngewe ntangiriye ku 10. Mutoni azabona imihango ku itariki 25. Undi mukobwa azabona imihango ku itariki ya mbere, uwo ahita agendana n'ukwezi. Undi wenda abona imihango ku itariki 21. Ntabwo rero ukwezi k'umugore guhura na kalendari, ahubwo twifashisha kalendari kugira ngo tubare ukwezi k'umukobwa. Nubwo itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi niyo tariki ya mbere y'ukwezi kwanjye, niwo munsi wa mbere w'ukwezi kwanjye kuzakurikiraho. Noneho rero kugira ngo nze kumenya ngo Rusi azaba ari mu minsi y'uburumbuke ryari, ngiye ku itariki 10 z'ukwezi kwa karindwi ndabyandika, nkahita nandika ko ari umunsi wanjye wa mbere w'ukwezi. Ukwezi k'umukobwa kugira iminsi 28 cyangwa se ukwezi k'umugore. Ntabwo tuza kuri ya 31 cyangwa 30 bitewe n'amezi. Oya, ahubwo tubara ko ukwezi k'umugore kugira iminsi 28. Noneho ya minsi 28 iyo tugezemo hagati ku munsi wa 14 w'ukwezi, aho ngaho intanga yanjye iba yahiye yanasohotse. Ubwo ndi kuvuga ku munsi wa 14 w'ukwezi, ubwo ni kuri ya tariki 10 y'ukwezi kwa karindwi. Ya tariki 10 y'ukwezi
kwa karindwi niwo munsi wanjye wa mbere w'ukwezi k'umukobwa. Ubwo ku itariki 10 nge ndandika rimwe ko ari umunsi wa mbere. Itariki 11 ni umunsi wanjye wa kabiri. Itariki 13 gutyo ni gutyo umuntu wese abibara. Kugira ngo rero abadukurikiye bazashobore kubara ukwezi kwabo, bizasaba ko uzamenya umunsi wa mbere wabonyeho amaraso. Kuvuga ngo umunsi wa mbere wabonyeho imihango, uzahita wandika iyo tariki ni 25 z'ukwa gatandatu, uzandika ko 25 z'ukwa gatandatu ni umunsi wawe wa mbere w'ukwezi kwawe. Noneho ubare ugeze ku munsi wa 11. Iyo tugejeje icyo abashakashatsi batandukanye bavuze nuko iyo ugeze ku munsi wa 11 intanga y'umukobwa cyangwa y'umudamu iri muri overe iba yaratangiye gukura. Nuvuga ngo kwa kwezi ya tariki ya mbere, ya tariki wabonyeho amaraso ya mbere ari ingana n'umunsi wawe wa mbere w'ukwezi. Biba bivuze ngo ya ntanga yari yarateguwe kugira ngo uzasame ntago byabaye, byanarangiye wagiye mu mihango. Ahangaha nta ntanga ihari. Ubwo nabifuza gusama ibi bintu babyumvishije, ibyo gutwita no gusama bahita babyumva. Nuvuga ngo kugira ngo ubone amaraso ni ikimenyetso cy'uko intanga yawe yahiye, igasohoka ikava mu gasabo k'intanga ikajya mu muyoborantanga, igategereza intanga y'umugabo ntiyibone, bihita bifata indi minsi 14. Noneho iya ntanga rero ntabwo ari iy'amaraso tubona, abantu benshi barabyitiranya. Iriya ntanga yasohotse ikajya mu muyoborantanga ntabwo igera muri nyababyeyi ngo ihinduke ari amaraso umukobwa abona, oya, ahubwo ishongera mu muyoborantanga ikongera igahinduka ibitunga ubuzima. Noneho kubera ko muri cya gihe intanga yawe yakuraga, nyababyeyi yari yariteguye nk'izakira umwana, ibyo twita nidasiyo cyangwa icyari. Iyo wa mwana atabayeho, cya cyari cyagiyemo kivamo, ubwonko burategeka ngo nikiveyo. Noneho uko cya cyari kigenda kivamo, ndi gukoresha icyari kuko no mu ndimi z'amahanga niko babyita, wa muteguro wari warabaye muri nyababyeyi, ubwonko bukavuga ngo ntago isama ryabaye, uwo muteguro nimukureho. Icyo gihe yakushe cyangwa rwa ruhu rwaje muri nyababyeyi kwakira umwana rutangira komoka. Aho rwomotse rero ni ya maraso tubona. Aya maraso rero aza mu gihe cy'imihango ntahahuriye n'intanga. Ibi ngibi abantu benshi barabyitiranya. Noneho icyo nashakaga gusobanura ni iki rero, wa mukobwa wa mudamu ubonye amaraso, uwo munsi we wa mbere ahita abara iminsi, yagera ku munsi wa 11 agatangira kwita abona ibimenyetso by'uko intanga ye iri gukura, igiye kuzasohoka. Ibi ngibi rero bigenda bite? Reka mvugane n'abantu bazima bafite ibyo nakwita nka regular cycle, bafite imihango idahindagurika, ariko banafite amahormone cyangwa imisemburo ikorwa ku rugero rukwiriye. Ubwanga turi kuvuga noneho imisemburo ishinzwe guhisha intanga, imisemburo ishinzwe kuyisohora, imisemburo ishinzwe ibyo gusama, imisemburo ishinzwe ibyo gutwita. Ibi ngibi birasa kuri twese, waba ufite umugabo utamufite, waba uri umukobwa cyangwa uri umudamu. Ntabwo ubwonko bwawe bubizi ko washyingiwe cyangwa utashyingiwe. Ibi turi kuvuga ni physiology, ni ibintu biri normal ku mukobwa wese watangiye kubona imihango. Iyo rero afite ya misemburo ihagije, akaba afite ubuzima bw'imyororokere budafite ikibazo, ubundi agira cycle y'iminsi 28. Bisobanuye ko umukobwa cyangwa umudamu ufite ibyo twita irregular cycle cyangwa se ufite imihango ihindagurika, yego ukwezi guhindagurika, aba afite ikibazo muri sécrétion des hormones zishinzwe reproduction. Nuvuga ngo aba afite ikibazo ibyo twakwita nk'imihango ye idakorwa neza mu byerekeranye n'ubuzima bw'imyororokere. Ahangaha niho rero abadamu benshi bagwa cyangwa n'abakobwa benshi bakahagwa, bakisanga batwaye zanda zitateguwe. Kubera iki? Kubera ko ntashobora kubara ukwezi kwe mu gihe agira ukwezi kw'iminsi 21, 28, 35, 36. Urumva ko icyo ngicyo ni ikimenyetso cy'uko imisemburo yawe idakorwa ku rugero rukwiriye. Ufite ikibazo cy'imisemburo, nicyo ubundi wakabaye ubanza gukemura, none ukaza kubara ukwezi k'umugore cyangwa ukwezi k'umukobwa. Wa mukobwa wacu rero cyangwa wa mudamu ufite ukwezi kugenda neza, ufite imisemburo ikorwa neza, ufite ubuzima bw'imyororokere buri parfait cyangwa se buzima,
we aba afite kwa kwezi kw'iminsi 28, uwo tukavuga ko afite regular cycle, afite imihango idahindagurika cyangwa afite ukwezi kudahindagurika. Uyu nguyu rero ni ushobora kubara, yagera kuri wa munsi wa 11 agatangira kumva amabere yaremereye, agatangira kumva mu kiziba cy'inda haremereye hari kumurya, agatangira kumva umugongo, agatangira kumva akantu kameze nk'agaseseme. Ibi ni ibimenyetso by'uko ya ntanga ye yamaze gushya, yamaze gukura, iritegura gusohoka. Noneho rero iyo ntanga igejeje ku munsi wa 14, si dutangire kuri 11 twibonaho ibimenyetso. Ubwo mpita mbihuza na bya bindi b'abakobwa bari bambwiye, nuko twe tutari twarize science cyangwa tutumvaga ibyo ari byo, cyangwa se n'ibyo mama wanjye yari yambwiye, nuko bo batashoboraga kubishyira mu minsi, ariko batangaga ibimenyetso umukobwa wese yibona akavuga ati mu cyumweru kizakurikiraho nzajya mu mihango, reka ntangire ntware ibitambaro by'isuku cyangwa ntangire ngendane kotex. Noneho rero icyo gihe kuri uyu munsi wa 11 ni ukuvuga ngo ku badamu kubashakanye tuhita tunababwira ko batangira kwikingira, kuko ubwo kuva ku itariki 11 umuntu ashobora gusama. Dore ukuntu ushobora gusama. Iyo ukoze imibonano mpuzabitsina idakingiye, intanga y'umugabo ifite ubushobozi bwo kujya muri trompe, muri mu miyoborantanga, ikaguma yigategereza umunsi wa 14. Intanga y'umugabo imara igihe kingana kitarapfa. Ubu ngubu bavuga ko ari hagati y'iminsi 3 n'7. Hari naho ubushakashatsi bugeza kuri 10. Kubera ko muri medicine cyangwa se mu bintu by'ubuzima bahora bashakashaka, ariko wasangaga mbere bavugaga ko ari iminsi 3, ariko baza gusanga ya minsi 3 ari mikeya ugereranije n'ukuntu abagore bagiye batwita kandi bari babaze ku kigero gikwiriye. Abandi bashakashatsi basanga rero hari zishobora kurenza zikagera ku minsi 7. Urumva niba intanga y'umugabo ishobora kumara iminsi 7 mu muyobora ntanga, wa munsi wacu wa 14 uri bugere intanga y'umugabo iriyo pafu munahita sama. Ubwo ndashaka kumvikanisha akamaro ko kubara ukagira ku munsi wa 11, waba uri umukobwa cyangwa waba uri umudamu. Rero icyo gihe nicyo abadamu benshi n'abakobwa benshi bagwamo, kuko abari iminsi akavuga ati nzatwita ku munsi wa 14, akaba ari wowe wonyine yitaho. None kuva ku munsi wa 14 kugaruka inyuma kugeza ku munsi wa 10 agakora imibonano mpuzabitsina idakingiye, ya ntanga y'umugabo ikagenda ikibika muri trompe cyangwa se mu muyoborantanga, akazisanga yasamye, noneho imanza n'amakimbirane bigatangira. Iyo ari umugabo wifitiye ikibazo cya financial udashaka abana benshi, murashwana akahita kubwira ko iyo nda rwose ntabwo ariye, nta nubwo azi aho wayikuye, kuko nawe azi neza ko mwabibaza. Urumva rero icyitwa imibare kirakomeye. Niyo mpamvu imibare ishingira, ubwo ababaraga mumfashe cyangwa mumbabarire mbaca intege. Umuntu ufite cycle cyangwa ufite imihango ukwezi guhindagurika, kubara kwawe uzibeshya inshuro nyinshi cyane. Umuntu wemerewe kubara ni umuntu ufite ukwezi kw'iminsi 28 idahinduka. Ubwo ni wande tuvuga ngo bafite regular cycle cyangwa se cycle régulier. Uwo nguwo niwe ubara, kuko uwo nguwo ni nawe ufite imisemburo ikorwa neza n'ubwonko bwe, ikakirwa n'ubuzima bw'imyororokere, igatanga ya ritime yo kuba twatwita cyangwa se tutatwita, kumenya igihe tuzasamira, kumenya igihe tutazasamira. Nubwo dufite bya bimenyetso twibonaho, ngaruka ahangaha ko naba abantu bafite irregular cycle, ibi bimenyetso bashobora kubyumva, ariko bakabyumva mu buryo bw'iminsi itariyo. Tuvuga urugero, njye niba mfite cycle iri regular, mfite ukwezi kwanjye kugenda kuri gahunda, ku munsi wanjye wa 11 nzatangira kumva bya bimenyetso. Mu gihe wandi ufite rero ukwezi kw'iminsi 36, azabyumva ageze nko ku munsi wa 17. Ubwo urumva 14 jours ye cyangwa umunsi wa 14 we ntago tuwushingira kuri ya matariki kuri kwa kwezi kw'iminsi 28, ahubwo turagushingira ku kwezi kw'iminsi 36. Ikibazo ni kimwe, nuko usanga uyu munsi ishobora kuba 36, ejo ukaba 25, ejo undi ikaba 30. By'ukuri nkuko wabivuze, kubara ukwezi guhinduka biragoye. Icyo tubwira rero abantu bafite bene uku kwezi ni ukubabwira ko barwaye. Cyambere bakabanza kwivuza kugira ngo imisemburo yabo ijye ku murongo ibikora mu buryo bukwiye. Kandi buriya iki kiganiro nabonye kivuga ngo n'ubuzima n'imirire,
insiriri nibyo abantu barya. Nibyo bidutera iyi ni ukuvuga ngo iyi shanjoma y'imihango, uku kuntu imihango iza ubundi ikabura, ejo ikaba myinshi ubundi ikaba mike, ukayibona ufite ukwezi kw'iminsi 28 bugacya ikaba 21 ikaba 35 ikaba ni ikibazo cy'ibyo turya. Kwirenza kwirenza bwo nabyo bifitanye isano n'imirire. Kwirenza byo ni yego ni ukuvuga ngo ofete ibibazo byose dufite ku buzima bw'imyororokere, reka nkusubize gutya, indwara zose kiri kuvuga muri rusange, indwara zose turwara dukuyemo agisida ikibazo cy'imirire. Ubwo rero kandi ari umubu uyitera. Urakoze cyane kwita uvuga malariya. Malariya ni agisida, umubu wakurumye, kuko malariya ni umubu utakurumye, kandi ngo urumwe n'umubu nawo warumye umuntu ufite malariya. Ukuntu imibu iturya, iriya mibu yose iturya iba ifite malariya twaba twarashize. Ariko ukuntu nyine Imana igishyiramo imiyaga ni uko imibu idutera malariya iba mike cyane mu mibereho yayo, kandi ngo ni umubu w'umugore kandi ntiramba, burya igira vi ntoya cyane, durée de vie yayo iba nkeya. Niyo buriya wanyweye amaraso, iyo unyweye menshi hari igihe uturika nawo ntukomeze kubaho. Rero urumva ikintu cyose gituruka hanze, nk'uko moto yakugonga, igare ryakugonga, imodoka yakugonga, igiti cyakugwaho, ibuye ryakwica, niko na wa mubu. Yego. Ariko ibindi byose bituruka muri, kandi ikindi buriya umubu iyo ukuriye ufite ibivumbikisho by'umubiri, ubwo ngiye kwita mbihuze n'ibiryo, iyo ufite ubwirinzi bw'umubiri buhagije ntabwo uremba. Uvuga ngo ushobora kwiyumva kwa kundi ya minsi irangiye ya malariya, ukumva umutwe mu ngingo, ukajya kwa muganga bakaguha, hari imiti mishyashya yaje bashobora kuguha ukayinywa iminsi 3 ukaba muzima. Hari n'abanywa iriya miti bagakomeza akazi, hari n'abayinywa akaryama. Urumva twigarukire kuri sigure. Wari umaze kutubwira yuko, ngira ngo n'abadukurikiye babyumve neza, yuko ubundi uko byakabaye bigenda ukwezi k'umugore kwakabaye ari iminsi 28. Niba biri hanze yaho habaho guhindagurika, kwirenza ukwezi kumwe, ibyo byose batubwiye yuko ari imisemburo idakora neza. Ni byiza kujya kwa muganga kugira ngo abaganga bagufashe barebe niyo misemburo ifite ikihe kibazo. Ikindi batubwiye ibijyanye n'imirire, yuko nacyo ari igice cy'ingenzi kigomba kwitabwaho kugira ngo imisemburo yacu ikore neza uko bikwiriye. Mwamaze kutubwira Rusi ahantu havugaga kuri kwa kwezi kwacu, urugero twatanze nuko kwatangiye ku itariki 10. Tumaze kubona yuko ku munsi wa 14 ari bw'intanga y'umugore ibirekuwe. Ariko uratubwira uti kuva ku itariki 11, niba ari umuntu uri mu gihe atifuza gusama, amenye yuko guhera icyo gihe agomba kwitwararika guhura n'umugabo ashobora gusama. Twari tugeze ku munsi wa 14 rero, igice gikurikiraho kiraza kuba giteye gite kuri ya minsi yacu 28. Ku munsi wacu wa 14 intanga irasohoka. Ku bantu ku badamu bahabwa amakuru n'imibiri yabo barabyumva. Ubwo niba abandi bafite ya misemburo ikora neza, icyo twita pont ovulaire cyangwa se guturika kw'intanga kw'igi rigasohoka, bifite ukuntu bitanga uburibwe, ukahita umenya n'intanga isohotse ari iy'iburyo cyangwa ibumoso. Ni ukuvuga ngo rero iyo ku munsi wa 14 intanga isohotse, yo ihita igenda ikajya muri 1/3 cy'umuyoborantanga, yigira hariya igatuza igategereza ko hari intanga y'umugabo iza igatanga ubuzima cyangwa ikavamo umwana. Noneho wa munsi wa 14 iyi ntanga yo imara amasaha 24 gusa, ni umunsi umwe, ntago yarenze. Iyo amasaha 24 arangiye, ubwo kandi amasaha 24 y'iyi ntanga ni isaha yasohokeye. Ubwo iyo uwo munsi ushize, iyo uwo munsi urangiye, ya ntanga yacu irashonga, ikongera igahinduka ibitunga umubiri w'umuntu. Noneho kuva ku munsi wa 14 rero tugiye kongera tubare rimwe. Ubwo turagera kuri 28 tugize indi minsi 14. Sibyo? 14 mbere,
14 nyuma bigahita biba kwa kwezi kwa 10 iminsi 28. Noneho kuva ku munsi wa 15 ubwo ngiye kubara gutyo kuva ku munsi wa 15 kugera ku munsi wa 28 ni bya byumweru bibiri ubwonko buba butegereza ko hari isama ryabaye bukabona ntaryo, noneho bugategeka ko cyari gisohoka. Noneho rero icyo gihe ikibaho ni iki, nuko hahita hagabanuka imisemburo. Tuvuge nk'ubwo ngubwo iyo umukobwa kuva kuri wa munsi wanjye wa mbere w'ukwezi haba hari kuza umusemburo witwa estrogene. Estrogene niyo iza gutegura gukora ibintu byose kugira ngo isama rizagende neza, gusohoka kw'intanga, gutwara intanga y'umugabo, ibyo byose bikorwa na estrogene. Noneho iyo igi rimaze gusohoka hatangira gukorwa umusemburo witwa progesterone. Iyi progesterone niyo ituma ryagira risohoka, noneho ikajya no gutegura n'uburyo umwana azabaho. Ubundi progesterone niwo musemburo uba ushinzwe gufata umwana wamaze kuremwa, wamaze kubaho. Noneho iyo kubera ku munsi wa 15 kugeza nko ku munsi wa 20 ya progesterone ibura icyo ikora igatangira kugabanuka. Noneho kubera ko hatabayeho isama, iyo itangiye kugabanuka rero cyari kibura ubuzima, cyatakaza ubuzima, tugashedinga imihango ikaza. Ni ukuvuga ngo imihango iza kuri wa munsi wa 28 cyari kikavamo. Imihango ishobora kuza ku munsi wa 28 tukahita dutangira kubara wa munsi wacu wa mbere ukwezi kuzakurikiraho. Do you get? Noneho icyo bisobanuye ni iki? Bisobanuye yuko ahangaha ikiba kiyoboye ni imisemburo. Niyo mpamvu navuze ko umudamu n'umukobwa iyo bafite imisemburo ishinzwe ubuzima bw'imyororokere idakora neza, cycle zabo cyangwa se ukwezi kwabo nako guhura n'ibibazo byinshi cyane. Niho twisanga babandi birenza, ugasanga aramara amezi 3 atajya mu mihango, ugasanga yagiye mu mihango iba myinshi cyane akamera nk'umuntu uri kuva, ugasanga abandi yagiye mu mihango haza udutonyanga akaribwa ariko akaza udutonyanga. Urumva mu byerekeranye n'imihango habamo uburwayi bwinshi butandukanye, ariko bwose insiriri ni imikorere n'imikoreshereze y'imihango y'imisemburo itangwa n'ubwonko. Ariyo mpamvu nyine tuvuga yuko imirire yacu n'iminywere yacu n'imiruhukire yacu bigira uruhare rukomeye cyane mu kwangiza ikorwa ry'imisemburo y'ubuzima bw'imyororokere. Urakoze cyane Rusi, ukuntu bidusobanuriye umuntu yavuga ngo ahari icyo turi busigarane nuko n'ibyanama mwatugiriye. Ufite ukwezi guhindagurika agane muganga. Noneho babandi bafite ukwezi rero kw'iminsi 28 kudahinduka babare cycle kuko birashoboka. Yego. Niko mumaze kudusobanurira. Nagira ngo rero tubwire ese hari impamvu ubona yatuma umugabo cyangwa n'abasore muri rusange basobanukirwa ukwezi k'umugore? Biri ngombwa ibi bintu kubera iki? Urakoze cyane. Kubera iki? Basaza bacu tubagora ngo bamenye cycle yacu. Kubera iki umugabo watubwiye cyambere yuko ukwezi k'umugore ari ukwimenya ngiye ubwanjye? Bisobanuye ko niba niyizi n'umugabo agomba kumenya, na musaza wanjye agomba kumenya ukwezi kwanjye. Igitsina gabo gikwiye kumenya ibijyanye n'ukwezi k'umugore mu by'ukuri. Yego, urakoze cyane. Iki ni ikibazo cyiza, ni n'ikibazo cyagiye giteza impagarara nyinshi ku batera inda n'abaziterwa. Noneho reka mvuga impamvu nyine ari ngombwa. Impamvu ari ngombwa ko umugabo cyangwa umuhungu amenya kubara ukwezi k'umukobwa nuko niba ari umuhungu muzima, niba ari umugabo muzima, byanze bikunze hari ikintu amaso ye abona kidasanzwe ku mukobwa cyangwa umugore bahura. Niba rero amaso y'umuhungu cyangwa se amaso y'umugabo ashobora kubona umugore akamumaraho iminota 5 atanamuzi mu muhanda, hariho ngo amakupura ajya bipfa. Umugabo akaba yicaranye n'umugore mu modoka, nyiramwiza yatambuka umugabo akarangara. Ibyo bintu biri physiologique. Reka mbwire rwose n'abagore babipfa n'abagabo mupfubusa. Mureke, kuko uriya mugabo ntafite ubushobozi bwo kwibuza kureba, keretse ubwo
amaso yabo abaye adakora. Kuko ikintu cyitwa umugore cyangwa umukobwa ku gitsina gabo ni rukuruzi. Urabona nka rukuruzi iyo ushyize ahantu hari ibyuma, umva byose bya byuma byisanga. Ni gutyo rero abagabo bateye, niko Imana yabaremye. N'impamvu abagore n'abagabo bashwana nuko ubuzima bw'imyororokere bwabo bw'abagabo cyangwa ubw'abagore bose batabwize. Reka mbivuge gutya, niba ngewe nkwiye kumenya ukwezi kwanjye nk'umugore, umugabo akamenya ukwezi kwanjye nk'umugore, sibyo? Nkwiye kuba nanjye nzi 100% imikorere y'umubiri w'umugabo. Ahangaha niho abantu bashwanira. Umukobwa n'umuhungu barahura, reka nivuge abakobwa nabo kuko nibo bateza ibibazo, oya nako bose bafite ibibazo ariko mu buryo butandukanye. Umukobwa n'umuhungu barahura, nanjye gutanga urugero hano ariko reka ndwihorere. Reka nange urugero ku ishuri. Umuhungu agiye muri kaminuza n'umukobwa agiye muri kaminuza, bahuriyeyo, umwe avuye iburasirazuba undi avuye mu majyepfo, ariko za rukuruzi zirabegeranije. Bo ubwabo bari bisanga begeranye, nta n'ubazi ngo biri kugenda bite. Kuko umuhungu aragenda akareba muri class irimo abakobwa 30 agakururwa na Mutoni. Ibyo bintu birikora kuki se atakuruwe na Rusi? Kandi wenda Rusi wanamure ugasanga yaba ari presentable kurenza Mutoni. Ariko hari Emma cyangwa harimo ikintu kimeze nka rukuruzi ku buzima bw'imyororokere. Ntabwo uriya muhungu akurura Rusi cyangwa akurura Mutoni bitewe nuko Mutoni avuga icyongereza neza, azi imibare cyane, azi chimie na physique. Oya, ni reproduction zikururana. Niba rero reproduction zacu zifite ubushobozi bwo gukururana ubwazo, dukwiye ko dufite amakuru yizewe kandi ahagije kuri izi reproduction. Kubera ko hari igihe uyu muhungu ahita yegera Mutoni, bakagira ukuntu bajya baganira, bya biganiro bikazarangira bakoze imibonano mpuzabitsina. Mutoni akatavuga ati Kalisa azaba umugabo wanjye. Kandi Kalisa nigeze atekereza ko azarongora Mutoni. Nuko yamurebye gusa wenda iyo rukuruzi yajemo, nta bindi, nta kindi kiri. Oya, ni n'umunyeshuri, nta n'amafaranga afite, nta nzu, nta buzima, nta kazi, nta. Kubera ko Mutoni ntabwo azi, sorry kandi ubundi gukoresha wowe, ubu inshuti yanjye ntacyo wantwara. Mutoni ntiyigeze atekereza reproduction ya Kalisa. Ubwo na Kalisa nigeze atekereza kuri reproduction ya Mutoni. Icyo bumvishije niyo Emma, niyo rukuruzi yabayemo y'amarangamutima. Y'amarangamutima yabo arangira agiye muri reproductive system zabo zirakoreshwa. Zikoreshejwe rimwe na rimwe zivuyemo n'umwana. Ariko ari Mutoni ntabizi, ari Kalisa ntabizi. Noneho bose bagiye muri kwibaza. Ndabigenza nte ko yego nagiye kuri kaminuza? Kalisa ndabigenza nte ko nta gahunda mfite kuri Mutoni? Ubwo buri wese agiye gushaka defense. Kalisa akatabakata dayire burya Mutoni ntabwo yari vierge. Nabwirwa n'iki kwanje baguteye inda? Nabwirwa n'iki kwanje baguteye inda? Icyo gihe Mutoni nawe akatekereza agasanga kuko ntiyari vierge, ariko agasanga nta wundi baryamye. Avuga ati nukuri Kari. Ubwo amakimbirane agaheraho. Ubwo urumva impamvu Kalisa akwiye kuba zire reproduction ya Mutoni na Mutoni akaba azi reproduction ya Kalisa. Nuko bizadufasha kumenya ko urukundo n'imibonano mpuzabitsina ntaho bihuriye. Iminota yacu yatujyanye, wari utubwiye ku bajene rero, aho turahumvise neza, nizere ko urubyiruko rudukurikiye mwumvise ibyo ari byo. Ariko reka turebe noneho ku bagabo, abashakanye, umugabo n'umugore. Hariya wari utubwiye ku musore ariko si umugabo. Noneho ni wa muntu utari kuvuga nuko kuntu turi kuvuga, wenda hashobora kubaho ku abantu batashakanye, habaho ko guhura, nubwo mu by'ukuri dukomeza gusenga kenshi kugira ngo ibyaha turekure bituveho. Ariko se kuri babandi bashakanye, umugabo kucyamenya ukwezi k'umugore? Urakoze cyane. Reka nsubize iki ngiki. Umugore we yishakiye arajya kumubarisha imibare y'ukwezi ngo bigende bite? Tugiye kubivuga tubwira abantu bose muri rusange. Ubwo ndashaka gukwepa ikintu bavuze ngo kwirinda ibyaha ni iki? Kwirinda ibyaha neza. Mutoreka akakano nkavuge. Abanyamadini baragurwa. N'abapasiteri rwose murabarushya, n'abakozi b'Imana murabagora, bashehe ba padiri bande bose. Mujya kubwira ngo nongeye. Uzi impamvu abakristo bihano bavuga ngo bongeye? Nuko batazi uko imibiri yabikora. Nukuvuga ngo
nko mu rusengero baduhaye amasaha yo kuza kwigisha ibi bintu. Ubusambanyi bwa kwikata nta mukristo wasambana nabwo mwajya mwiriwe mubabatiza cyangwa mujye muri za manza zo kuvuga ngo umudiyakoni yatewe inda n'umuririmbyi yateye ubwabyo byakwirangiza. Impamvu birimo no mu nsengero bigiye hari turwana nabyo uhora uvuga mana mbabarira nongeye nuko utisobanukiwe. Reka ngaruke rero kuri wa mugabo washakanye n'umudamu runaka. None ubwo nyine ntiwumva ko ugomba kumenya ubuzima bw'imyororokere kuri wowe no ku mugore wawe, n'umugore akamenya ubuzima bw'imyororokere kuri we no ku mugabo we? Bizaturinda iki? Bizaturinda ko muzabyara abana mushaka, bizaturinda ko mutazashwana. Bagabo bene data mukeneye kumenya ukwezi k'umugore. Bahungu inshuti zanjye ejo muzavamo abagabo n'abagore, nako muzavamo abagabo mukagira abagore, mukeneye kumenya ukwezi k'umukobwa cyangwa k'umugore. Urakoze cyane, mu by'ukuri turagushimiye umwanya wawe. Bakunzi bacu, nizere ko twize kandi byinshi, impamvu yo kumenya ukwezi k'umugore ku bagabo, abasore mwabyumvise, ndetse kandi banatubwiye byinshi bijyanye nuko ukwezi k'umugore uko kubarwa, iminsi 14 ya mbere n'iminsi 14 ya nyuma. Batubwiye uburyo ki ukwezi guhindagurika biba bisobanuye ko imisemburo y'umugore cyangwa umukobwa itari ku murongo uko bikwiriye. Bimwe dushobora kubibona ibisubizo byabyo mu mirire yacu ya buri munsi, ibindi birasaba ko tugana kwa muganga. Kandi n'abafasha mu bijyanye n'imirire nibo barusi ndetse n'abandi twabagana kugira ngo tubashe kurya neza, ngo turi ibyo turya. Yego, nuvuga ngo byandi twariye nibyo bitanga resulta z'ibyo tubona, yaba nuko kwezi k'umugore, imihango n'ibindi. Turi ibyo turya, niba urya mu buryo budakwiye, butari bwo, utahisemo neza ibyo ugomba kurya, birumvikana ko umusaruro utaba mwiza. Rusi, reka dusoreza aha kubera igihe cyacu cyatujyanye, ariko mutange adresse umuntu agukeneye, kuko hari ahantu wageze ukavuga uti aha uzanshake. Umuntu agukeneye, niba ari nimero duha, niba ari ubundi buryo wabudusangiza tukagana ku musozo. Yego, ya urakoze cyane. Ku bantu bifuza guhura nanjye, nomero yaba nziza. Nomero yanjye ni 07 88 54 32 29. Ushobora kumpamagara cyangwa ukanyandikira no kuri WhatsApp. Ubundi Karame Mubyeyi turi kuri YouTube, turi kuri Facebook, turi kuri X, turi kuri Instagram. Aho hose nta kindi dukora no gutanga amakuru ku buzima bw'imyororokere. Ya reka nomero nyisubiremo 07 88 54 32 29. Urakoze cyane. Nta yindi message musigaranye wenda nk'umunota umwe? Aka message ka nyuma. Ubuzima bw'imyororokere ni ubuzima. Umuntu wese akwiye kubugiraho amakuru yizewe, kandi tukamenya n'uburyo bwiza bwo kubukoresha. Ubuzima bw'imyororokere ntabwo ari tools, ntabwo ubuzima bw'imyororokere ari igikoresho, ahubwo ubuzima bw'imyororokere ni ubuzima butuma tubaho. Umuntu wese rero akwiye kubwitaho no kubungabunga. Icyambere ni amakuru. Murakoze cyane bakunzi bacu, ni naha dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mbashimira cyane mwakoze kubana natwe mwe mwese twatangiranye kino kiganiro. Twizere ko mwungutse byinshi ku bijyanye n'ukwezi k'umugore. Rero mbifurije gukomeza kunogerwa na gahunda zose TVO yabateguriye. Nge ndi Rose Umutoni, naho mu kiganiro cyacu cy'ubutaha.